Haleluya, haleluya. Ndabashuje bene data mu izina rya Yesu Kristo. Ndabifuriza amahoro y'Imana n'umugisha w'Imana. Turashima Imana ko yatugejeje kuri uyu munsi duhumeka umwuka w'abazima. Hari impamvu yo gushima Imana kuko hari benshi baba bifuje kuba bakiriho ariko ntibikunde. Dufite rero impamvu yo gushima Imana. Hari abari kuri oxygen ubu ngubu batabasha guhumeka. Izo zose ni impamvu zadutera gushima Imana. Yesu wacu ahabwa icyubahiro. Uyu munsi rero tujye kongera kuganira ku ijambo ry'Imana. Na mahirwe nanone Imana ibiduhaye. Na mahirwe nubona umwanya wo kumva ijambo ry'Imana cyangwa kuriganiraho ujye wumva ari amahirwe adasanzwe. Haleluya. Uyu munsi tujye kuganira ku ijambo ry'Imana rivuga ngo abanyabwenge nibo bazaragwa ubwami. Abanyabwenge nibo bazaragwa ubwami bw'Imana. Hari ubwo abantu bajya bibeshya ngo iby'Imana n'iby'abantu bataye umuco cyangwa bataye umutwe, bavangiwe, ab'ubuzima bwacangacanze, ab'imibereho yamereye nabi, bakabura uko babigenza bakajya kwihisha mu Mana. Ariko nshuti yanjye naje kukubwira uyu munsi ngo ubwami bw'ijuru buzatwarwa cyangwa buzagibwamo n'abanyabwenge. Ni ibintu bikeneye ubwenge, ni ibintu bikeneye kuba usobanukiwe, ni ibintu bikeneye kuba ufite gahunda. Burya kwegurira Imana ubuzima bwawe ukavuga ngo Mana aba ari wowe unyobora, n'ubundi sinigenga singombye kwitegeka, ni ubwenge buhambaye ahubwo buruta ubundi. Umwami Imana ashimwe cyane. Hariho rero abantu babitesheje agaciro, ariko buriya kumenya Imana, kubana n'Imana, kugendana n'Imana, guharanira gukora ibyo Imana ishaka, burya nibwo bwenge nyabwo. Yesu ashimwe cyane. Reka rero dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Abaefeso ibice 5, ibice byaho 5, Abaefeso ibice 5 guhera ku murongo waho wa 11 turaza kugera ku murongo wa 21. Ntimukifatanye n'imirimo yabo umwijima itagira umumaro, ahubwo muyihane, kuko ibikorwa nabo rwihishwa biteye isoni no kubivuga. Ariko byose iyo bitangajwe n'umucyo nabyo ubwabyo bihinduka umucyo, kuko ikimurikiwe n'umucyo cyose gihinduka umucyo. Nicyo gituma bivugwa ngo usinziriye we kanguka uzuke, Kristo abone uko akumurikira. Nuko mwirinde cyane uko mugenda mutagenda nk'abatagira ubwenge, ahubwo mugende nk'abanyabwenge. Nuko mwirinde cyane uko mugenda mutagenda nk'abanyabwenge. Yesu ashimwe cyane. Ahubwo mutagenda nk'abatagira ubwenge. Mwirinde cyane uko mugenda mutagenda nk'abatagira ubwenge, ahubwo mugende nk'abanyabwenge. Mucunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi. Yesu ashimwe cyane. Mucunguze uburyo umwete bene data kuko iminsi ari mibi cyane. Nuko ntimukaba bapfu, ahubwo mumenye icyo umwami ashaka. Kandi ntimugasinde inzoga zirimo ubukubaganyi, ahubwo mwuzure umwuka. Mubwirane zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka, muririmba mucurangira umwami wacu mu mitima yanyu. Mujye mushima Imana Data wa twese kubw'ibintu byose, mubishimira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, kandi mugandukirane kubwo kubaha Imana. Haleluya. Ahantu ndahakunze. Kandi ku murongo wa 21, kandi mugandukirane kubwo kubaha Imana. Yesu ashimwe cyane. Kubwo kubaha Imana, kubwo kubaha Kristo, tugandukirane, ducirane bugufi, twumvikane, duhana amahoro, tugandukirane bene data kubwo kubaha Kristo. Yesu nashimwe cyane. Sinzi ukuntu niba wumvise umurongo wa 11 nanone ukuvuga ngo nimukifatanye n'imirimo yabo umwijima itagira umumaro, ahubwo muyihane. Yesu ashimwe cyane. Imirimo ikorwa mu mwijima, imirimo ikorwa rwihishwa, imirimo ikorwa ya yindi umuntu akora cyangwa abantu bakora bumva bihishe, ariko burya baba bihisha amaso y'abantu, ntago baba bihishe amaso y'Imana. Kuko amaso y'Imana burya ntaho wayihisha, ahubwo aho kugira ngo wihishe amaso y'abantu ubabaza Imana yawe, byari bikwiriye ko wihana imirimo y'umwijima ukareka umucyo w'umwami Imana ukakumurikira. Uwiteka agahindura imitekerereze yawe, nibwo waba ubaye umunyabwenge nyakuri.
naho gukoresha ubwenge butuma ukora ibyo wihisha abantu ukabikorera mu rwihisho, ijisho ry'Imana burya rirakureba. Bya bindi ukora uzi ko ntawe uzabimenya, uzi ko ntawe uzakuvumbura, ya manyanga yose, bya bindi upfundikanya, burya Kristo arabireba. Yesu ashimwe cyane. Kandi ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo umucyo w'Umwami Imana nubimurikira nabyo bizaba bimurikiwe kandi uzaba ukoze imirimo myiza. Haleluya. Umurongo wa 12 sinzi ko wawumvise, tusubiremo ngo kuko ibikorwa nabo rwihishwa biteye isoni no kubivuga. Ibikorwa nabo bantu bakorera imirimo yabo mu mwijima rwihishwa biteye isoni no kubivuga, biteye isoni. 13 akavuga ngo ariko byose iyo bitangajwe n'umucyo nabyo ubwabyo bihinduka umucyo. Byose iyo bitangajwe n'umucyo, iyo umucyo bigezeho, bya bindi yamina ibikorerwa mu rwihisho, ya yindi idatunganye, iyo umucyo w'Umwami Imana ubigezeho nabyo bihinduka umucyo. Icyo bisaba ni iki mwana w'Imana? Biragusaba kwemerera Imana ikakumurikira, umucyo w'Imana ukakumurikira kugira ngo ureke imirimo yo mu mwijima, kugira ngo ureke ibyo ngibyo ukora nawe ubwawe biguteye isoni. Erega burya biguteye isoni, kuko bitaguteye isoni ntabwo wabihisha. Impamvu bihisha udashaka ko hari ubibona nuko nawe ubwawe biguteye isoni, nuko nawe ubwawe ubona bidakwiriye. Uratinya ko abantu babibona bakaguseka bakakugaya. Ese kuki udatinya amaso y'Imana? Haleluya. Uramutse uri umunyabwenge watinya ijisho ry'Imana kurenza ijisho ry'umwana w'umuntu. Rero reka ibyo ngibyo ukora, reka umutima wawe umurikirwe n'umucyo w'Imana. Ibyo ukora nabyo bizahinduka umucyo, kubera ko umucyo w'Imana nukurasira uzahinduka. Imitekerereze yawe ihinduke, ubwenge bwawe buhinduke, imvugo yawe ihinduke, imyitwarire yawe ihinduke, uzaba ubaye umwana w'umucyo. Kubera icyo uhitamo kuba umwana w'umwijima kandi Kristo yaraje kutubera umucyo? Ubwo urumva utariho wihombya? Ubwo se niko kuba umunyabwenge? Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Batubwiye hano ku murongo wa 14 ngo nicyo gituma bivugwa ngo usinziriye we kanguka uzuke, Kristo abona uko akumurikira. Yewe usinziriye we, yewe uri mu mirimo mibi y'umwijima we, yewe ukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka, yewe uri mu busambanyi, yewe uri mu kubeshya, yewe uri mu buriganya, yewe wa mwambuzi we, yewe wa murozi we, yewe wa munyabyaha bitandukanye we, nawe ibyaha urabizi n'ibyo urimo urabizi. Ubwo ndavugana na wa muntu wumva umwuka wera w'Imana hari icyo avugana nawe. Yewe uwitwara uko utari ukiyorobeka, ukamenya kwitwara uko utari imbere y'abantu, ariko amaso y'Imana akaba akubona uyu munsi, ni wowe Imana ivugana nawe. Kanguka, zuka, Kristo akumurikire. Haleluya. Yewe usinziriye we, kanguka uzuke, Kristo abona uko akumurikira. Yewe usinziriye mu byaha, wowe uguwe neza mu byaha, wowe wisasira ibyaha ukabyukira mu byaha ukagendera mu byaha, kanguka, Kristo akumurikire. Zuka, wowe upfuye kubw'ibyaha, zuka, Kristo akumurikire. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Kristo abona uko akumurikira. Ijambo ry'Imana riratubwiye hano ku murongo wa 15 ngo nuko mwirinde cyane uko mugenda, mutagenda nk'abatagira ubwenge, ahubwo mugende nk'abanyabwenge. Mwirinde cyane uko mugenda, mutagenda nk'abanyabwenge, nk'abatagira ubwenge. Wirinde kugenda nk'utagira ubwenge, ahubwo genda nk'ufite ubwenge. Ubwenge uzabukura hehe? Erega ubu bwacu ntabwo ari ubwenge. Ubwenge tubugira iyo Kristo yatumurikiye, tukamenya kugendera mu nzira ze, tukamenya kumuyoboza inzira tunyuramo. Naho iyo twiyoboye twebwe kubw'ubwenge bwacu bukeya, ntabwo tubasha gukora ibinezeza Imana. Wirinde rero kugenda nk'utagira ubwenge, ahubwo wegere Kristo akumurikire, ugende nk'umunyabwenge, nibwo uzaba uhiriwe. Wibuke ko twavuze ngo ubwami bw'ijuru buzagibwamo n'abanyabwenge, buzinjirwamo n'abanyabwenge. Nta muswa uzajya mu bwami bw'ijuru. Haleluya. Ubwami bw'ijuru n'ubw'abanyabwenge mwene data. Kanguka, Kristo akumurikire, Kristo amurikire intekerezo zawe, Kristo aguhindure, Kristo ayobora inzira zawe, Kristo akubera umujyanama mu byo ukora, mu byo uvuga, mu bitekerezo, mu myifatire. Ese uzi ko uyu mucyo w'Imana ukumurikiye uhinduka uri na wenyine, ukajya wumva uratangara, ukavuga uti uzi ko nanjye nakoraga biriya, uzi ko nanjye navugaga kuriya, uzi ko nanjye nitwaraga kuriya di Kristo ataramurikira, ntarahinduka. Ese uzi ko iyo uteye intambwe yo kwegera Kristo agenda guhindura umunsi ku wundi?
haba mu mivugire, haba mu mitekerereze, haba mu myitwarire. Uzi ko aguhindura akaguhindurira n'inshuti, uzi ko aguhindura agahindura uko utekereza n'uko uvuga n'uko ufungura n'uko mbega buri kimwe cyose. Myambarire, uzi ko Kristo akumurikira ugahinduka ukavuga uzi ko nari naratakaye, uzi ko ntari nzi ko ndi ku isi, uzi ko nakoraga ibyo nishakiye. Burya iyo tutaramurikirwa n'umucyo wa Kristo tuba tugenda ariko dupfuye, tuba tugaragara nk'abariho ariko tutariho, dupfuye kubw'ibyaha, kubw'uko tuba tuyobora ubuzima bwacu uko tubyumva. Haleluya, Yesu nashimwe cyane. Aravuga ngo kandi ngo ntitugasinde inzoga zirimo ubukubaganyi, ahubwo mwuzure umwuka. Ntitugasinde inzoga zirimo ubukubaganyi. Inzoga bazazinda abantu banywa zikabatera gusara, zikabatera gusambana, zikabatera kurwana. Abantu barahura bagiye gusangira ari inshuti, ari abavandimwe bishimye, bakaza kunywa bakageraho bagasinda bakarwana, hagatukana bakavuga amagambo ateye isoni. Inzoga zirimo ubukubaganyi ni nk'izo ngizo zituma umuntu w'umugabo yiyibagirwa agakora ibyangwa n'Uwiteka n'ibiteye isoni mu bantu. Umuntu w'umugore agasinda agakora ibyangwa n'Imana, agatukisha izina ry'Uwiteka, agakoza isoni umuryango, agakoza isoni abana be. Hariho igihe inzoga zikoresha ibiteye isoni, biteye n'ubwoba n'agahinda. Aravuga ngo aho kugira ngo dusinde inzoga zirimo ubukubaganyi, ahubwo twuzure umwuka wera, tubwirane haleluya, mubwirane zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka. Tubwirane zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka, turirimbe ducurangira umwami wacu Yesu Kristo. Uzi umuntu yuzuye umwuka wera, umuntu ari mu kubaho kw'Imana, ahimbaza Imana, acurangira Imana, ahamya Imana, avuga imirimo n'ibitangaza Imana yamukoreye, avuga kugira neza kw'Imana. Biba ari ibintu biryoshye cyane kandi biba ari ibintu binejeje. Haleluya, biba ari ibintu bihesheje Imana icyubahiro. Burya iyo umuntu avuga Imana bitamuteye isoni kuyivuga, bitamuteye isoni kuyihamya, usanga ari ibintu byiza cyane, usanga ari ibintu umuntu wese yakwifuza. Haleluya. None yewe usinziriye we, kanguka, Kristo akumurikire, uve mu bupfu, muri urwo rupfu, uve mu byo urimo, uzuke. Kuko hariho igihe umuntu agenda asa n'uriho ariko yarapfuye, kubera uko abayeho, kubera imyitwarire, kubera imivugire, kubera uko agenda, kubera inshuti abana nazo, kubera ubuzima arimo. Kanguka, Kristo akumurikire, ubeho, uzuke. Haleluya. Ngo mujye mushima Imana Data wa twese, murongo wa 20, mujye mushima Imana Data wa twese kubw'ibintu byose, mubiyishimira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Mujye mushima Imana. Uzi ko iyo wamurikiwe n'umucyo w'Imana wiga gushima Imana kuri buri kintu gito n'ikinini. Mujye mushima Imana kubw'ibintu byose, mubiyishimira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, kandi ngo mujye mugandukirana. Iyo wamurikiwe n'umucyo w'Imana wiga kuganduka, wiga kubana n'abantu bose amahoro, wiga guca bugufi. Hari za kamere Imana ikura muri twebwe iyo twayimenye. Hari ibintu uba utagikora wumva biteye isoni, hari imirimo y'umwijima utinya, abantu baba bakureba batakureba ugatinya, ukavuga uti ndatukisha umwami wanjye arandeba. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Ijambo ry'Imana riratubwira hano nanone mu gitabo cy'Abafilipi, ibice byaho 3 guhera ku murongo wa 7. Umutwe w'amagambo uravuga ngo guhomba iby'isi kubwo gutunga Kristo. Ese nshuti yanjye, ubu wakubaza n'iki kintu wahombye, n'iki kintu waretse, wakundaga, wahaga agaciro mu buzima bwawe, wumva waretse kubwo guha Kristo icyubahiro, wumva waretse kuko uzi ko umwami wawe atagikunda, wumva wararetse kuko uzi ko gitukisha Imana? N'iki kintu wumva warigomwe kubwo kugira ngo unezeze umwami wawe? Yesu ashimwe cyane. Aravuga hano ibi bice 3 by'Abafilipi guhera ku murongo wa 7 ngo nyamara ibyarindamu yanjye nabitekereje ko ari igihombo ku bwa Kristo, ndetse n'ibintu byose mbitekereza ko ari igihombo kubw'ubutunzi butagira akagero, ari bwo kumenya Kristo Yesu. Kubw'uwo nahombye ibyanjye byose, ndetse mbitekereza ko ari amase kugira ngo ndonke Kristo. Yesu ashimwe cyane. Kubwa Kristo
hari ibyo nigomwe, hari ibyo nahombye, hari ibyampindukiye igihombo, hari inshuti naretse nzibara nk'aho ari igihombo ntandukana nazo kandi zari zimfitiye umumaro kuko bagenderaga mu mirimo y'umwijima. Yesu ashimwe cyane. Ku bwa Kristo wenda waba wari umusambanyi se ari byo bikubeshejeho, ari byo bitunze urugo rwawe, umaze kumurikirwa n'umucyo w'Imana, wemera ko ibyo ubireka bikubera igihombo, wenda n'ubuzima ubu ngubu burakugoye kubwo kugira ngo uronke Kristo ugendane nawe umunezeza, umushimisha. Ese wenda wowe wakiraga ruswa, ubeshya, utirisha za fagitire, waba wararetse kuzakira izo ruswa, iyo nyungu witaga inyungu kandi ari ubupfapfa, ari ubujura, waba warayiretse kubwo kugira ngo uronke Kristo umunezeze? Niko nshuti mwene data, niki kintu wigomwe, niki kintu cyaguhindukiye igihombo mu buzima bwawe wumva wakwita igihombo? Isaha n'isaha Imana ikubajije wavuga uti iki ngewe narakiretse kandi naragikundaga Mana kubwo kugira ngo mbane nawe nguheshe icyubahiro. Ni agacupa se wanywaga ukajya mu kabari n'inshuti, none warabiretse? Inzoga waraziretse se kugira ngo ugendane n'umwami wawe neza? Yesu ashimwe cyane. Niki kintu wumva uvuga uti iki naragitaye inyuma yanjye kugira ngo nkomeze mu rugendo rwo gushaka Kristo no kugendana nawe? Ni imyifatire mibi se? Ni amagambo yo gusebanya se wari ufite, no kubeshya no guteranya abandi? Waba se wenda warayaretse? Umucyo warakumurikiye warayaretse? Waretse kubeshya? Waretse kuriganya? Waretse uburyarya se kuko wamurikiwe n'umucyo w'Imana? Nibura ngo tuvuge ngo hari icyo waretse. Ndashaka ko ngusaba ko wakwigenzura nawe ukareba niba hariho ikintu wumva wigomwe ukakireka, niba hariho ikintu wumva wigomwe mu buzima bwawe ukagitera umugongo kubwo kugira ngo ugendane na Kristo. Nusanga hari igihari, ubwo uvuge yuko watangiye urugendo rwo kugendana na Kristo. Ubwo uvuga uti umucyo w'Imana uzi ko nanjye wamurikiye, uzi ko nanjye nazutse nari mu bapfuye kubw'ibyaha, none ndiho ndagendana na Kristo uko bikwiriye. Haleluya. Kandi reka nkubwire inshuti yanjye, ibyo byose ntabwo tubishobora ku bwacu, tubishobozwa na Kristo uduha imbaraga. Kandi ndagira ngo nkubwire ngo ni urugendo rurerure, buri munsi umuntu abagerageza, ukavuga uti iki narakiretse n'iki narakiretse, ariko iki ndacyakirana no kukireka. Ariko ubwo Kristo ari muri ngewe kandi ubwo areba ko umutima wanjye ushaka kubireka, azagenda ashoboza. Ukagenda wegera Kristo ukamubwira uti mwami, iki nacyo ndashaka kukireka, nk'imbaraga zo kukireka. Amagambo mabi n'intonganya nabyo ndashaka kubireka, nk'imbaraga zo kubireka. Ukagenda usaba Kristo imbaraga, ukagenda umusaba kugushoboza no kugushyigikira kugira ngo uhinduke ugere ku kigero cyo guhesha Kristo icyubahiro. Haleluya. Abivuze neza rero Paulo mu ijambo ry'Imana hano mu Bafilipi ati ibyarinda mu yanjye nabitekereje nk'igihombo, ndetse nabitekereje nk'amase kubwo kugira ngo ndonke Kristo, kubwo kugira ngo nezeze Kristo. Ndashaka kukubwira ngo nawe igenzura ugire ibyo ureka kubwo kugira ngo uronke Kristo, kubwo kugira ngo ugendane nawe, kubwo kugira ngo umuheshe icyubahiro, ube umugabo nyamugabo wo guhamya Kristo. Ureke imirimo yabo mu mwijima, ureke gukora ibituma wihisha amaso y'abana b'abantu, ariko Imana ikugaya. Hinduka uhindurwe rwose n'umwuka wera abe muri wowe. Aho niho uzaba ubaye umunyabwenge nyakuri. Naho gufata ruswa ukaka abantu ruswa kugira ngo bahe serivisi ntabwo ari ubwenge. Gusambana ugatwara abagabo b'abandi kandi nawe uri mu rugo rwawe kugira ngo ubone amafaranga umugabo wawe atabashije kuguha, ubwo ntabwo ari bwo bwenge. Kubeshya ugateranya abantu ugasenya ingo z'abandi, ubwo si ubwenge. Nubwo ubwita ubwenge, ariko umuntu yavuga ngo ubwo ni ubwenge twa. Za nyungu ubona mu buryo budakwiriye, ubwo ntabwo ari ubwenge. Ubwenge nyabwo ni uko wareka imirimo y'umwijima ugakanguka, Kristo akakumurikira ukazuka, ugakora imirimo y'umucyo, imirimo y'abana b'Imana bahesha Imana icyubahiro. Ugatangira urugendo rwo kumenya Imana no kugendana n'Imana no kuyoborwa n'Imana. Erega mbabwire inshuti zanjye mukurikiye iri jambo ry'Imana, inshuti zacu za Naweza TV, aha ku isi si iwacu, hano turi abagenzi, turi abahisi. Hari aho tuzajya, hari aho tuzaba ubuziraherezo. Ntabwo rero ukwiriye gutakaza umwanya wawe utunganya ibyaha ku isi gusa ngo wibagirwe aho uzaba igihe cyose, kuko nta nubwo uzi aha ku isi uzahaba imyaka ingahe. Hari aho tuzaba, hari aho Imana izaduhanagura amarira yose twaririye muri iyi si,
hari aho tuzahabwa ingororano z'abanesheje, hari aho tuzambikwa amakamba. Ese uriho urahategura aho ngaho nshuti yanjye? Iyo nzu yawe uriho urayitegura yo mu ijuru, cyangwa uriho urubakiza hano ku isi gusa? N'icyo uriho ukora hano ku isi uvuga ngo kiri kuntegurira, kiri kuntunganiriza inzira nzanyuramo ngenda? Impfu zirahari, ibyorezo birahari n'ibindi, kandi si nibyo gusa. Birashoboka ko umunsi wawe wagera cyangwa uwanjye wagera isaha n'isaha ntanarwaye cyangwa utanarwaye. Biragusaba rero ko utunganya inzira zawe kugira ngo nawe uzatabaruke mu ntore z'Imana, nawe uzahabwa ingororano, nawe uzagirirwe neza n'Umwami Imana. Wowe se wanze kuzaba mu munyenga w'iteka ryose mu ijuru, aho tuzahabwa ibyasezeranijwe. Haleluya. Umwami Imana rero aguha umugisha nshuti yanjye. Nubona umwanya uze gusoma rino jambo ry'Imana twasomye mu gitabo cy'Abaefeso ibice 5 guhera ku murongo waho wa 11 kugera ku 21. Hanyuma turongeye dusoma mu gitabo cy'Abafilipi hano ibice 3 guhera ku murongo waho wa 7 uze gusoma aho ngaho kugira ugere ku murongo wa 10, kugira ngo iri jambo rirusheho kukubaka, umenye ibyo ukwiriye kwigomwa n'uko ukwiriye kwitwara kugira ngo ube umunyabwenge nyakuri. Ubwo bwenge nyakuri nibwo buzakugeza mu ijuru, nibwo buzakubeshaho hano ku isi, ariko ukazaragwa n'ubwami bw'ijuru. Bitari ibyo waba uta umwanya wawe, kuko wahomba cyane, wazabaho ubabaye igihe cyose. Yesu ashimwe cyane. Wibuke yuko hano ku isi ucumbitse hari aho ugomba kuzaba. Aho rero hategure, ugira umwanya wo kuhategura. Umwami Imana abaho umugisha kandi abagiriye neza muri byose. Turagushima Uwiteka Imana yacu ikomeye, Imana nziza, Imana yuzuye ubwiza n'icyubahiro, Imana yuzuye urukundo no gukomera. Urakoze ko Mwami Imana udukanguriye no kutwibutsa yuko hano mu isi turabahisi, turabagenzi. Ndagushima ko dukanguriye yuko dukwiriye kuba abanyabwenge nyakuri Mwami, dutegura inzira zacu, dutegura aho tuzabubizira herezo. Ndagushima ko hari uwo uganiriye nawe Mwami, wari uri mu mirimo y'umwijima, ubwiriza kwihana no kwireka agahindukira kugira ngo umucyo w'Umwami Imana umumurikire. Korana n'imitima y'ubwoko bwawe rero, abakwiriye guhinduka bahinduke Mwami, kandi urushizeho kutugirira neza. Mwuka wera w'Imana ushimangira aya magambo kugira ngo Mwami abantu bawe bazaragwe ubwami bw'ijuru nk'uko bikwiriye, kuko waratwitangiye Mwami Yesu. Yaba ari akaga n'agahinda waritanze, kandi ubwoko bwawe bukazarimbuka abadashobora kukumvira cyangwa batabishaka. Ndagusaba ngo bahe imitima iciye bugufi, bahindurwe n'ijambo ryawe kandi bahindukire kugira ngo bazaragwe ubwami. Urakoze Mwami, izina ryawe rihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu. Shalom shalom. Imana ibahe umugisha. Kore subscribe, mukore share kugira ngo dusangize abandi ubutumwa bwiza. Uwiteka bishimire muri byose mu izina rya Yesu.